Wajeza kwa ya ilo Asanga barira Agakoga gato kamaze gupfa Ati karaje kabyuke Arakegera Agafata ukuboko ati Talisa kumi Bisobanurwa ngo Gakoga byuka Yeah Ikaze Ivan Buravan. Murakoze cyane. Amakuru y'imezi. Ni amahoro n'amahoro. Ivan Buravan rumwe mu bahanzi bitabiriye iki gitaramo cya Kingdom of God. Byagenze gute mu nshamake nk'umuntu yitabiriye iki gitaramo? Umuntu utahabaye namubwira ko cyari cyiza cyane, twaheshejwe umugisha n'indirimbo nziza za Kingdom of God ndetse n'andi makorali yose yitabiriye. Ndumva twabashimira ku bw'igikorwa cyiza bateguye kandi kikaba cyagenze neza. Ivan Buravan uri umuhanzi wabaye muri iri tsinda kugeza ubu, ntabwo navuga ko ukiribarizwamo bitewe wenda n'izindi gahunda wafashe mu kwagura umuziki wawe, bisobanuye iki kuri wowe? Ni ikintu cyiza kubona itsinda nabayemo rikora igitaramo nk'iki ngiki, nkabona abantu nk'aba baje kubashyigikira. Ni ibintu ngiye ku giti cyanjye bishimisha, kuko gihe naribayemo kera rigitangira, ubona mbese nk'uko wabona uruhinja. Rero ubu ngubu navuga ko ari abantu bamaze gukura, kuba abantu nk'aba baza bagafatanya guhimbaza Imana ni ibintu bishimisha cyane. Nkabona ko ikintu nabayemo mu gutangira gifite ahantu kigeze kandi kiri kwaguka, kiri gukomeza. Byatewe n'iyo mpamvu kuba rusanzwe ukorana nabo nk'uko akomeje kugenda ubivuga kuva kera, n'itsinda mumaranye igihe kinini, byatewe n'iki kuba kuri uyu munsi wa none atari itsinda uko rigiye mu maturina atandukanye ubu utari kumwe naryo? Nanjye ufite gihe icyo nakoze, nafashe wenda navuga ko ari indi nzira ku ruhande gatoya, ituma rero rimwe na rimwe nanjye nshobora kuba ndi busy ku buryo ibikorwa bimwe na bimwe ntabyitabira, ariko ibyo nshobojwe ndagenda nkabana nabo nk'uko byahoze kuva kera. Dufite ibibazo birindwi tujya tubaza abahanzi hanyuma bakadusubiza ku bijyanye n'imyemerere yabo. Yego. Ivan Buravan, urakijijwe? Ndakijijwe. Kuba umurokore cyangwa se umwemeramana bisobanuye iki kuri wowe? Ijambo ry'Imana rifite icyo ribivugaho, ni ukwemeza umutima wawe ko Yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukanabyatuza akanwa, ukabyizera, ukaba muri ubwo buntu bwa Yesu. Uri umwe mu bahanzi bakora akazi ka muzika, uhuza gute ku kazi ka muzika gasanzwe n'imyemerere yawe? Imyemerere yanjye ni imyemerere yanjye nyemeza ko nyine ndi umukristo, ariko itambuza gukora ibyo nahawe nk'impano cyangwa itambuza kugira ibyo nkora, as long as nguma nkaba umukristo, nkakomeza kugendera mu nzira zitunganye. Akazi kari ko kose naba nkora ni nk'uko umwe yacuruza, rero jye nahisemo gukoresha Imana yampaye. Ivan Buravan, Imana iramutsije aka kanya, wayisaba iki? Nta kintu nateguye nahita nyisaba aka kanya, gusa ntekereza ko jye nayishimira kubw'uko kubwa are yayo jye Imana nyibona nk'umu artiste mukuru kurusha abandi. Rero nayishimira nkayibwira nti Imana urakoze cyane ko waremye art ukaba n'umu artiste kuri abandi, ushimwe kabisa. Gospel, ubutumwa bwiza, busobanura iki kuri wowe Buravan? Ikintu gospel bisobanuye kuri njyewe ni uko ni devoir twasigiwe na Yesu ajya kuva mu isi. Yaravutubwiye ati mugende mubwire amahanga yose, mubabwire ko Yesu yapfuye akazuka, mbese babimenye bamwizere, kuko kumwizera niho bugingo buhoraho buri. Imana iramutse igusabye kuyisaba ibintu bitatu, wayisaba ibihe kubera iki? Ibintu bitatu usanga ari na byinshi, burya hari ikintu kimwe Imana yaguhereza kikagufasha byose. Wayifasha ko wayisaba igakomeza ikaba mu ruhande rwawe, ikaguha ubwenge bwo kuba muri iyi si, cyane ko ari cyo kintu kitugora abantu. Hanyuma ntekereza ko ibindi byaziraho. Okay. Kuri wowe umwemeramana cyangwa se umurokore, ubona agomba kwitwara gute mu nshamake? Nta myitwarire navuga ngo agenda agomba kwitwara gutya, gusa agomba kumenya ko wemeye Yesu, wakiriye agakiza. Ahubwo aho ngaho umbaje n'ikintu cyiza ntekereje. Ntekereza ko ikintu cya mbere umwemeramana cyangwa se wakiriye agakiza agomba gukora ari ugusoma ijambo ry'Imana, cyane ko ariho hakubiye
ibintu byose ashobora gukenera muri urwo rugendo rw'agakiza. Yes, urakoze cyane. Waturirimbiye gatoya kuko ndabizi ko hari indirimbo zimwe na zimwe za Kingdom agiye ukora mu gihe wari ukirimo. Turirimbire gatoya mu akantu kagufi cyane. Aha ngaho sasa unangoye burya n'izubu ngubu hari igihe ngira nyankakoraho. Rero sinzi ngo nahitamo iyi, ahubwo kereka niba hari iyo utekereza ukunda yabo nayigufashe. Okay. Wageze kwa Yairo asanga barira agakoga gato kamaze gupfa, ati karaje kabyuke arakegera agafata ukuboko, ati Talisa kumi bisobanurwa ngo gakoga byuka. Yeah. Yes, uyu ni Ivan Buravan, turi kumwe, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.